Mwami ngiye gutanga mu byiciro bitatu. Icyiciro cya mbere imbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Icyiciro cya kabiri muri Jenoside yakorewe Abatutsi icyo gihe nyine. Icya gatatu ni nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Nkuko rero nababwiye mvuka mu ngiba nzahaha, navutse mu muryango iwacu ari abahinzi, njya mu ishuri bisanzwe, ntabwo ari abakene cyane, banihira ishuri. Ngize mu mwaka wa gatandatu muri za 1977, umugabo witwa Felicien Munyakabera yari umukarani i Cyangugu, ariko gatatu mvuye ku isoko na papa, abwira papa ko akeneye kumenya izina ryanjye, asanga nitwa Imana Loyizi. Arambwira ati urutonde rw'abana batsinze irw'inzuki nawe urimo. Ndishima kuba tsinda ryanjye bose bagasanga yishimye cyane. Ndishima kuko numvaga ko gutsinda kwanjye ari ishema n'iwacu. Bwakiye ku wa mbere njya kuri komine Gishoma, hari inspekiteri witwaga Nkubito Jean Chrysostome yaje kubana burugumese mu gihe cya Jenoside. Mpageze ninjira muri biro yiwe, yakonje kubera ko natsinze, yombese menya amabwiriza naho nzajya kwiga, uretse ko yarambwiye ko nzajya kwiga Ikibogora. Mpageze anyereka urutonde nzajya gukora irimo, ariko bacishije mu ikaramu banditseho Nyatekimana Doroteya kuko nyina se yari umwarimu. Mubajije impamvu yambwiye ati rwose ntabwo wakwiga, so ni umuhinzi w'umukene, kandi muri muhango ushobora kujya kwiga mu gihe inyuma hari umwana w'umwarimu. Mubaza uko mbigenza, arambwira ati amahirwe nguhaye ni ukuzasibira. Ngira agahinda kandi ntabwo ushobora kujya gusibira, kandi nari nsanzwe nzi ubwenge. Ndagenda nabwira nti wese nkora iki, ati nsohokera muri biro ahubwo nkora akazi. Ndasohoka ngenda ndira kuva iwacu ujya kuri komine, hari ubugeni nk'isaha imwe n'igice, nakoresha nk'amasaha ane kubera agahinda nari mfite. Ngeze mu rugo iwacu mbwira papa kuko byanze byanze ko bankwiye ku rutonde rw'abantu bazajya kwiga ku ishuri Kibogora. Kwiga mu mvamya byanze mbese uza mwese numva kuvuga bikiya aho ngaho ko nubwo washaka kujya kwiga abandi bose kandi nsa mu z'ubwenge. Aho kandi rero naho kuranye n'akarengane numva nitereye kibese ubuzima bwanjye bwose busa n'uburangiriye aho ngaho. Nyuma y'umwaka umwe niyemeje kuvuga ngo ngiye sinshobora kureka ngo nkire aho ngaho. Yaha niwaje kuza kundeba ngo ngiye kwiga muri Congo, abandi ntabwo njya kwiga muri Congo kandi nabyo kurwana byaranze. Niyemeze rero kujya mu muryango, abandi icyo nshobora gukora si ikindi kindi, ngiye kurwanya akarengane, njya mu muryango wa Croix Rouge utabara imbabare, kuko nari nubaga nandi mu mbabare nk'izo njya mu muryango witwa Abasaveri bigisha urukundo iteka. Izo ntego zero zo mu muryango wa Croix Rouge n'Abasaveri byaranyubatse, bituma mu 1994 icya Jenoside yakorewe Abatutsi nari umuyobozi wa santarari, nari umukateshiste, ndi na perezida wa Croix Rouge muri segiteri nyine Kiranga, byaramfashe gutuma nshobora gukora iki gikorwa. Kiwacu ntacyo twari dufite Icyangugu, abantu twarakundanaga. Aho ngiye muri yumva ko bari nifite umwaka gahinda nyine kareka kindimo. Imaze guhanuka rero ku tariki ya 9 nibwo Abatutsi ba mbere baje ho masaa 5 za nijoro, haza uwitwa Mwemera Theoneste, uwitwa Nzagirubwami Ferdinand na murumuna we Leandre, n'uwitwa Irirerene ubu ni umupolisi. Bambwira kuko bamaze ifite bari mu gihuru kubera gutotsirwa nyine kuko bari mu isaba rya PL. Tumbashyira mu nzu ku itariki 13 nk'iyingi umunsi wa none, nibwo iwacu muri komine Gishoma hapfuye umuntu wa mbere witwa Ruseta cyangwa se Mihigo William, yari umuprofeseri imururu. Bamwiciye mu Gishoma mu masaha y'amasaha yine nari mpari. Uwitwa Nkubito Chrysostome
nobari yari yabaye burugumestre atakiri inspector aza mu gishoma avuga ngo nimucuruze ibaye ntago bikomeye nimucururize ahubwo no hategeka abantu bamwe muri zo ntera hamwe bagenda bane ku maduka ari mu gishoma hutu tutsi mu maduka mesa abantu yabatutsi kanikaho tutsi haba tuba kanikaho hutu ashoje kuna bwese nacyo bimubwiye nge navuye ahongaho njya kuri paruwasi numeze kuba kuko bavuze kuko ngo bashakaga abantu bari babitsi wanje witwa mwemera witwa rene witwa reyande kuba babuze nize kuri paruwasi nabwiye padiri mukuru wa paruwasi yanyu mugira kuko ari ikibazo gikomeye ko mvita abantu mu rugara rwati rero habwo hari nabahungira ku masantrali nabwiye abayizo amasantrali bose byo mbese abantu bahungire hamwe mukore bishoboka byose mubakire mu miryango kuko bose nibahungira hamwe kunyunda abantu bapfuye abahungiye mu mapara za santrali muri za mwatorero mu paruwasi bose bapfuye ngize rero ko munsi natashye ngize kuri santrali nayo buraga nsanga hahungiye abatutsi 72 nabwira kuko adamwa kuba kuri santrali aho ngaho habo kuna narize muri kuri waruje ko hari ihamiri va kuko umuntu usumbirijwe mugana kumpa ukamuta ukamuje ukamutabariza nese mbagwira nti muza tugende ngiye bitubanganya nko a president kuri waje muri sekretari kiranga wo kubajyana ku mupaka bakabambutse nabashoreye mva bari abantu benshi cyane n'ubwimwe na babiri mbwira n'abantu bari barangwa kuri santrali ko ufite ikibazo wese azagira basa royisi kuyamubishe kumutabara iyo jambo ryarankurikiranye ndetse yarazi no kunyica kuko navuze iyo jambo numva ko mvuze neza twizeye rero ku Rusizi hamwe nabo ngabo bari banyine 74 76 byabaye intambara ikomeye kugira ngo nshore kubaro kubambutsa hari intera hamwe zimwe zemera kuko abantu bakwambuka ariko bahawe amafaranga sinizi kemera ko abo bantu basubizwa kwa Nkubito wari burugumeseri kugira ngo bacire urubanza abandi bashaka kuko babica ngwana urugamba rukomeye cyane kubw'amahirwe ngira Imana mbona nari kuko nanzi ko abangaba bari iwanje nari n'abasanye amafaranga abagore bari bampaye ndabwo nsi mwampaye amafaranga akayahereza intera hamwe uko bari bane bamperezi 400 mbi intera hamwe abangaba n'abandi bari bashe na bari bazi nyamugabo muri 2022 bitanye amafaranga 800 2008 twahisizwe intera hamwe abantu ko turabambutse baragenda ubwo nase mabwira nti nimwibare muri bangahe ubwo bari bazi nyine basanga abantu 76 kubabwira ngo bibare nuko yawo nzatangira raporo muri kuri waruje y'abantu n'abantu narokoye nyuma aho rero kubera amagambo nabuze ko afite abasumbirijwe bose bazajya bazi wanje bwarakeye kwa gatatu 15 wari nko bitomurwa mese nyine wari akomene gishoma akoresha inama nko masaha 8 mu gitondo hari haje ntiramwe zo kwa Yusufu munyakazi zisha abantu mu butambamo n'ikiranga benshi nko bitakoresha inama saa 8 atubwira ubu bw'inkotanyi ko za zisha abantu ndi guca abagore amabere ziri guca abagabo ubugabo ziri guca abantu mbese ndi kwica urubozo tero mwe ko mwabambukije bajya hanze niba mu kabagarutse ninwe bazahera aho mutuye hano hafa hanga yabwiraga ngiye cyane cyane ko bari bazi kwa ngiye wabambukije inama irangiye bambwiye ati rero wakoze nabi kandi ngiye sinja kwica abantu rwose nyuma haje kuzagira abandi bantu bakomeza kwiyongera ku itariki 18 z'ukwezi kwa kane munyakazi Yusuf yateye imibirizi iyo ni igitero cyica abantu benshi cyane habaye ku mugoroba wari padiri mukuru wa padiri operasiye mibirizi padiri wa operasiye mibirizi nyasi kabera hari amatelefoni ya fix ahamagara padiri w'imushaka ko hari abatutsi basigaye nagashaka ku buryo na babwiye aroyiza kabane yabambutse njya kuri paruwasi tubona kuri telefone bambwira amazina bamwe na muri abangaba n'imbasi hamwe twa gahutu bwa nka Fabiani utwa Pascal wa sister wa gumesere wa komine Kimbogo n'abandi
ndabwe rero kugira ngo tujye kubambutsa ndabasanga ahantu hari marakuja za sonafuruwe nka sasa basa nijoro ari bahagera ndavuga ngo ga namwe muvuge ngo nawo uvuge ngo a duhana icyo kimenyetso ko ngiye ni buvuge ni mvuga ngo ga cyase bakavuga ngo a menya ko ari abo ngabo nazaba umunsi mvuye yaraguye nyinshi kutaki 20 nabyibuka nzamuka n'umugabo twe toba twagira mungu ngeze hantu ho twa kwiperu nsanga bari ntiramwe zirahari kubaga inka ndazikwepa ngeze munsi aho gatoya mbona abantu bari bari guca mu rutoki ndavuga ngo ga nabo bavuga ngo a numva ko ari babandi ndabwe ngero mwe mujye kwiroha mu gitero hano hari intera hamwe mugiye gufa rwose twagenda tusubira inyuma gatoya tuzamukantu mu rutoki ndabwe ngero kwiza ubu ngubo abambaye imyenda y'imyeru mu yikuremo kuko ni makuru nijoro buryo umuntu atambaye nibwo yabari inzobe ntagwa ngo binyako ari umuntu ngo yunakoresheje rero bari abantu 12 turagenda tugeze hafi yo muri Kongo ndagira amagwinsha kuko abasekera muri Kongo bari abantu beza cyane bari basanzwe bazi ko tubagwa twembi nabo mbagira konsanye abantu bahunga icyo nakoraga cyari kimwe nuko bafataga amafaranga bakayambisa kuko bari abasakaga urufanga bakarusigarana ni saba kayitwara byabone nayo ifashe ndabibika nakirimbere n'abana ko baherekeza abageze ari imbere kayibasubiza nubarambukangira imana mara bageze mu muri Kongo wabwo yabutaracya ku itariki 25 nabwo bambwiye ko arabada anabadamwe bari kuri paruwasi mushaka bari mu witwa Epifana witwa yari ku mugambi witwa Beritemi witwa Benoite yakoraga muri Senede ishingira ngo niba gikora amasimbizi yaratwita bitinde y'amezi 8 nyagasani we kuyango message cyo kurokoka byabaye aha nyagasani nabamukije ku mugaragaro ko masaa 5 ntiyamo zari kumagaza bage ko abadamwe baje sinanga kwimbaraga mfata amaboye mbiruka mvuga nti aho mwiciye abantu rwose ariko abana basikanye namaze kubwira kuko hari abantu je kwambutsa baba basikanye muri kongwe nabo bahita ko baza gukira bucyakira ngo cyo kuri Jefari kuko amato yo bari bari aroshye bari barashyize mu kuzimo kubavuga ko takujya kwambutsa abantu abasikanye ko baraza bahita ko bafata imbunda zabo byandi hanwe ziriruka yakunkurikira aba damu turabambutsa baram ndamwe zirambwira ngo uyu munsi wa none ntutacya ubeshe ugere mu Rwanda nagumye aho muri Kongo nabo baguma gukira ruhakurya ni kubareba ndicara habaye nka saa moya za nijoro ndamanuka epfo aho nabwo nambutse abantu bwa mbere ndoga nshimwe nyenda ku mutwe ndoga ngeze mu rugo nsanga iwanje bahate intamu za ntese ndazamuka nigira iwacu bacu bari haruguru abariho ndara bucyariho bwa kibantu batuma mu bantu mu nama ngo nambukije abantu bwa rwose ngiyeweho abo nambukije ni abantu bahawe n'intera hamwe itwa manzi mbese ndababeshya nyine bamwe barabyemera muri make muri amezi mu yesa 2 kwa 4 kwa 5 nashuye kurokora abantu basaga 120 muri abo hari bwabagwe nabwo nabagwe n'abantu bakuru nagenda kujya mu santanira raporo nyine muri kuri waruje niko nisha tumanganya imbabara bakaba bariho benshi banita papa abana bagita sokuru kandi namugitona bamwe bagiye bampamagara mu gitondo ati itagitwa yibuka kuko waturokoye nyuma yo matari nyuma yiyo yose rero haje kubaho nyine inkunga rya ry'intera hamwe nazize guhunga yemeza ko nange nahungana nazo ntabwo nta mushobora guhungana rwose namwe ubwero bya ko nyine muri iyo minsi ngo tanyi zotse igitutu ingabo za gisifari z'u Rwanda baba barahuza za ntera hamwe inkotanyi zabatigeze iwacu tuba twaruhutse bahita ko bari abantu bagiye bafasha abantu kigihe nyine hari ibito byazaga biturutse muri Kongo baza nagiye muri abo ngabo bashabwa nani narindimo iwacu buramu gishoma haba bwicanye bw'ibyiciro 4 kiciro cya mbere hari utundi rw'abahutu rw'abatutsi bahambi rw'abatutsi kiciro cya kabiri ni abahutu n'abatutsi bihutu abahutu bihutuje cyangwa abatutsi bihutuje icya gatatu na bita ibyimanyi
nuvuga abantu n'abantu bavuse ku babyeyi badahuje amoko icyakane n'abahutu bibigwari muri abo batutsi bihutuje bisha bitwa mu bitwa mpagarike bitwa sekidende abo bose barabahutu bafite ramu z'abahutu ariko imijyango yabo barishye muri genocide bari barakoze urutu n'uko abo ngabo nabo bagomba kwicwa muri abo bihutuje umwana bishe bitwa ruvubi kwa Musa ko ngo nyine ari umututsi nyine ari muremure abo bose bagiye bicwa kubera ko ngo babasira uko bavutse mu bahutu bibigwari rero ku rutonde rwabo nari uwa mbere muri komine Gishoma mu bantu nyine muntu bana abantu bari barokoye abantu cyangwa se batavuga rumwe na nisa bajya yemerenide nagize amahirwe rero impotensi igeze mu iwacu ku rwo rutonde rw'abatu bibigwari nyine nari ndiho ndetse baza kuza kunyica cyo nyine ziko baza kunyica butwa Vianney yambwira ngo wa mutu kigwariwe muha amafaranga nari mfite sinabona arabyemeye atwa kradio nari mfite mu nzu baragatwaye nyuma gwe mu gihe cya genocide mu byukuri nta mahoro ngize nduhuka numva ko numva ko nta muntu na ntagira nabi kandi kubyo ari mu ntego no mu mugambi wanjye nyuma genocide rero maze ku ngo tesemeze kugira mu gihugu haje kuba n'undi rugamba rundi mu mwaka w'ibihumbi bibiri ubwo leta y'u Rwanda yashyiragaho ko abantu bagiye kwemera icyaha bazabugabanyirizwa ibya ibihano haje kugira inkeke ku gacaca haje kuza rero iwacu itsinda gitwa ceceka byarigizwe n'abagore bafite abagabo b'interahamwe cyangwa se abahunze abo ngabo bafatanyaga barabigaruriye abagore bacitse ku icumu barokotse genocide yakorewe abatutsi cyangwa se abana bakabeshya babwira ababiciye kugira ngo barengere abagabo babo ngiye nk'umuntu wagiye rero ubana n'izo nterahamwe zimbwira ziyigamba zivuga abantu zishe wabanye n'abarokotse n'abari nahungishaga bambwira abari kubirukaho nari nzi ukuri aho guhagaze nabwanyije iryo tsinda rero ryaceceka bituma abagore benshi banyishyiramo kundi nyikinyoma kundi karimi barantoteza nitwa tutuza n'abana byaye abana bajya kubajya nko kumuvoma ati dore mwe mwene kinyoma de mwene karimi ubwo rwamaje kurukizwa nyakwa padiri nyakugira padiri bari kugira ngo ga bwazage mushaka mwaka w'2000 mutekereza cyo kifashe dushyira hitsinga gitwa fasha myumvire bagomba kujya kwigisha muri zagereza Yisenge yizo n'abantu 12 ari njuri yoboye n'ubu yacyahari imushaka byakozwe byo mwabyumvise twarafatanije n'undi yatsinda tukatuya kwigisha muri gereza babandi bari bafunze baza kuvugisha ukuri berekana ko abereka bani kamabaruwa yawo biciye cyakinyuma kimvaho mbamba umwere gutyo twakomeje rero gukora na Padi Baridi bituma mu 2015 ngirwa mwezi ujya ku rwego rw'igihugu ndashimira rero leta y'umwe w'abanyarwanda yakuye cyane cyane yobonanya kwa president Republika Paul Kagame ya indokoye kuko tagitsinda twa twarafuye twese cyo gico byose umwana wabwiye baba barafuye barashize ndashimira kandi iyo leta yacu yakubwo kumwiranga muntu kuko bwatumye ntiga kuri wondi we ngashima cyane cyane iyi leta yacu yashyizeho uburezi kuri bose abana bariga cyane cyane abakiri batoya batarebye ko isa ari umukene ko isa ari umukire ubona kwitangiraho urugero mfite abana batandatu kandi bose batanu bari batatu barangije kaminuza ndetse umwe yiga mu Bufaransa kwiga dogutora abandi bari umwe yiga ingoma muri kaminuza undi yiga mu Ruhengeri muri kaminuza ubabucura yiga muri secondaire ndibyiteye kuko ndi mwene ari bene royizi utishoboye cyo nagishima rero leta yacu y'u Rwanda ngashima cyane cyane uburyo ubumwe n'ubwinyi bwagarutse cyane cyane kandi ngashima cyane cyane abarokotse genocide yakorewe abatutsi imbabazi batanga
bakazeza bazisabye mutazisabye twenye twiyubake twibuke tuniyubaka murakoze